kizunguze nzi bisusu nico wakumuka muganga ariho azobishonashona Auko bishonashona man nyine ari kunumva ikirundi kivuga ubwira nyene handitse ko ngo iki kuri board ni hagana hasi ngo handitse ngo ni amabyi akanye ni amabyi akanye nyine ni gusinibuko kuno babisinibuka nabwo cyangwa amazi akanye sinibuka neza bikeka bayizanye ngo ngira ngasoma gusa ibyo nasomye ngo amabyi akanye kuri board uca wifuza kuyinya ni board yaba ryoshye se abarundi ni abantu beza utitaye ndabibwira umuntu wese ushobora kuba ari kumva bino bintu atitaye ku bintu yumva cyangwa se yabwiye ku Burundi abarundi mu kirundi navuga ngo ni intama z'Imana mu kinyarwanda ni ngo ni intama z'Imana ni abana beza kabisa nyine ni abantu bagira urukundo kandi iyo bagukunze barabikwereka nago bameze nk'abandi nyine ari abantu usanga yishimye akabigumana akabicikana ariko nyine yes ariko umurundi iyo yishimye man abazi barabibonye kuri show. Bonjour, bonsoir et bon après-midi bivanye naho urabira ikiganiro cyangwa bivanye naho uherereye kuri micro kumwe na Sibere inyuma ya kamera ni umusare adashaka kumenyekana Brona amahoro meze neza meze neza cyane ego ko navuze gaca utwenga igifaransa yagize gahugu yabirira igiye kujya kwisi yarakangutse yari yibaza ngo ngiye kumukoresha bisho y'igifaransa nese mbimenya ko wibeshye byose ushaka kubibeshya nibeshe gute nibeshe umuntu muri kumwe nyine tu nakubeshe gute bonjour nacuzi ndabyumva bonsoir ndabyumva cyane bon après-midi ndabyumva cyane dukore mission mu gifaransa twagerageza iminota nk'icumi kabisa nabikora urashaka kwipresenta abantu batakubuzi mu gifaransa nabikora kabisa ariko ishobora ko hari abantu banje twebwe Rwanda igaragaza nta kibazo kwipresenta mu Rwanda mu gifaransa ubwo nabameje kambikore mu Kinyarwanda kibanze n'ikirundi yitwa Alexandre ndi umunyarwanda akunda mu Burundi kabisa Alexandre akaba reka nongere ko CV yiwe reka ubivugire wowe muri make CV ukabukora iki ndi umu photographe wabigize umwuga nivyo ngije fotorera Melodie ndi official photographer wa Melodie yes voilà kuba batamuzi canke bashaka kuba bakubonye kuri kamera ijya mbere uko riganiro hari kubera ko nkunda rero kuba ndi behind the camera so rimwe na rimwe nago bajye bakunda kumfatisha cyane ku makamera nago bajye bakunda ariko ibyaba bibaho tuba nago birenza amacano nkane cyangwa 3 yes voilà impamvu rero twamutumye ko kuri micro canke kuri kamera za Millennium twabonye ko ari umutipe ayaga neza Jean afise byinshi ashaka gusubwira ko mu star wacu kora yuko barahorana baramana mu kirundi guhorana ni mu kinyarwanda ubwo turaza kumeranja kugira ngo tuze gutahurana abarundi turashoboye indimi respect kumeranja no kuvanga indimi ibyo melange voilà akaba ari umufotographe kandi wa Bruce Melodie twamubonye turayaga aratwemera kuja kuri kamera kugira ngo tumubaze akabazo kamwe canke bubiri ikintu ca mbere ugishika mu Burundi wabonye Jean ukikaguryohera canke kikagutangaza niki abantu bari kuri airport baranshimishije cyane bari bishimye mbona nyine bafite ubwuzu kirundi bafite ubwuzu yes nyine bategerezanyije inyota yes no kubona Melodie yes nijyo rya mbere wari ubibonye cyane ntago ari bwa mbere nari mbibonye ariko ukuntu niteze hano mu Burundi ntago ari byo nabonye ko nari niteze uburyo nari nzi mu Burundi
ntabwo nari nzi ko nyine twahasanga abantu bangana kuriya ryo bari ryakangaje mu Burundi ni ubwa mbere utaraza mu Burundi wahumva gute ko nariganye n'abapeti benshi b'abarundi muri secondaire muri university twagenda twigana kenshi cyane tubashuti benshi b'abarundi hano naraje twaranabonanye so nemfite amakuru ku Burundi ako nanone nyine harandi nanone ku rundi ruhande nyine mfite nanone ba matinya numva ko ari ahantu nyine hatari heza hateye kora bya bintu byabaye muri 2015 abantu benshi abanyarwanda benshi kwanza barahatinya bavuga ngo ewa matinya bya danje kabisa nuhashitse wasanze ni kimwe canke biratandukanye cyane kuko uhagiye nyine ubyumva uri hanze tarazi hano wumva nyine ni ahantu ewa umunyarwanda hagize cyangwa ndi muntu pa nyine vuba ariko kuhagera ewa nibo bantu bakwakira neza utagonganye n'amategeko yabo biba ari fresh kabisa nta hadi hakiri ikibazo cyawe reka ndakubaza ikibazo abantu benshi bashobora kwibaza ni jambere uje mu Burundi kandi uje novuga ko waje mu kazi uzananye no novuga gute tuvuge boss no arengeye boss ni n'umuvandimwe murabadina canke murayaga voilà urashitse hace haba kijya kibazo cabaye ko bamufata Jean uravuze ati noneho rero abarundi ndabashitsemo kwa kundi nabumva ndabibonye noneho wavyakiriye gute canke ikintu cambere wiyumviriye nigiki ikintu cambere niyumviriye na kuko deja twatinze ahantu twaparitse dutegereje tuzi ko agiye guhitaza dutindaye nyine tumaze nyine aciye iminota batubwira okay none sasa twebwe tugiye hano kuri hotel tuzi kuri hotel ahubwo none uko ko ntabwo nari mazi nicuza impamvu nyine nasize brother namusize hariya kandi none ntari bumenye ukuntu hariho kuba nasubirayo kuko ni nanjye kumva ko nyine ibyo byose ariko bamufashe muri ko yes bamufashe turi kuko twebwe imodoka yacu yari imbere ikimara guhita mita ko mbona abapolisi bose batambika bya bindi ari ya insinga mu muhanda so noneho bongera kuducaho baducaho bahita bakata bagenda ngo kuri documentation sasa noneho umva canke ucumva iryo zina niyo yambara ryumvise canke watahuye iki wiyumviriye iki ibintu bigiye gukurikira iryo zina bya documentation nyine nyine ndona documentaire ko kundi babaza umuntu ni iki kigira nyine waje kumva ari byo yes none tugenda duparika ahantu hafi dutegereje ko bagenda gakemura bakabyumvikana ibyo bintu nimba ari ama interview bamufata nimba ari iki hacima kanyine umutipe wari aho ngo kuri restaurant aradusobanura ati documentation ngubwo muri kubyumva ati documentation byagiye muri none duzanye kumva ko ibintu byabaye birebire abari bariyo batangira kudukomunika batubwira bro byagenze gutya umuntu wagambanye byagenze gutya nimba ari umuntu birumvikana okay baratubwira ko tugiye kuri hotel na warahita dusanga twumva ko ari ibintu biri simple tugeze kuri hotel none mpita numva ko ibintu nyine byamaje gufata indi ntera so none mpita ntangira kwicuza ndavuga imodoka yari yatuzanye deja n'amazu yongeye igenda kandi none ntago nari mfite ukuntu ahamagara urabizi sim card byari byahindutse none nanjye kwicuza rero ukuntu nasize brother hariya yes ntazi nyine ngo amizi gute bimeze gute nyine nanjye kumva ndavuga nahise nyine numva ni narirenganyije nyine tu dusuba inyuma gato canke tutirengeje ibintu vyabaye hari abantu babyitiranije urumva yarafitaniye ikibazo n'umuntu umwe rero abantu bagiye kuvuga ngo afitaniye ikibazo n'u Burundi bwose abanyarwanda baravuga abarundi baravuga havamwe ibintu byo gushavura kuri wewe uri kuri komunika bagenzi bawe waba batahuze iki canke nike kintu ijambo ryihumure bababwira abantu bakora kubaza waronse wifijyari canke wagiye gufata telefone kugira ngo uganire n'abantu babwire ingene biko biragenda gute nyigira kuri hoteli nahise nshaka uburyo nyine njya kuri internet kujya kuri internet noneho nasanze ama message menshi nyine bari kumbaza bimeze bite ko twumvishe Melodie bamufunze nanje mw'icyo gihe nyine nari nirenze kuba kugira ibintu byinshi mvuga kuko nari nababaye ndavuga okay mbaze nuze haciye amakanya none menya makuru ya nyayo ko ari umuntu type ari umuntu umwe ngira numva ko ari leta nyine kwa kundi yes ninye ko ari umutipe umwe wabigiyemo ibyo bintu ndavuga okay nakundi ko ibintu byo kuba wenda byo ku ruhande byo kuba ngo nabantu ngo ni leta nawe bwiwe kuri show ya mbere yarabivuze aravuga ikibazo cyane kijyanye n'umuntu umwe ntabwo nakijyanye n'abaturage bose
Oh, reka rero twinjire muri carrière yawe y'ubufotografe, watanguye ryari, wabigize umwuga ryari, kwa gutangura ntutangura bigira umwuga. Watanguye ryari byakujemo gute kugira ngo aho ugeze urabona yuko maisha sio mabaya. Urazi Igiswahili? Ubuzima ni bwiza turabona ko uhagaze ni bon. Bashobora kwibaza ngo ufite akandi kazi ya kote canke photographe ntushobora kugira umuhungu mwiza nk'uko ashobora kwambara neza nk'uko amafaranga ntayakura mw'ivyo hari ibindi bintu akora akote. Wabigize umwuga ryari canke watanguye ako kazi ryari? Natangiye nkora na Philipita akora ku Isango TV. Mva ku Isango TV njya kuri Isibo TV ya Bruce Melodie. Mva ku Isibo TV njya kuri Kiss FM. Mva kuri Kiss FM. Ubu nyine nkorera Melodie. Yes, ndi official photographer. Yeah. Hari akantu bakunze kuvuga ngo abafotografe hano iwacu mu Burundi sinzi ko ari iwanyu ariko bimeze. Bakunda kuvuga ngo abafotografe benshi ngo usanga bakunda abahungu, abakobwa plutôt. Kuri mwebwe mu Rwanda iyo mvuga irahari cyane. Irahari cyane ahantu hose ariko nyine nyuma yuko turi abafotografe ni n'abantu kandi usanga nabo bafite izindi nshingano ku ruhande. So ngiye ku giti cyanjye umuntu ukora ibyo ngibyo so bibaho. Ushaka kuba umufotografe bitewe nuko wirirwa gufotora abakobwa nuko wirirwa gufotora abandi bantu uko bagirira ari ry'umubiri. Ariko ku muntu uzi icyo ashaka muri photography uvuga ushaka kugira kuva ku ntambwe imwe kajya ku yindi ibyo ni byose arabyirengagiza. Abakobwa benzi urababona abakobwa nyine ubona ingeri nyinshi zitandukanye. Kandi nibo batanga n'akazi kenshi. Of course abakobwa nibo batanga amafaranga ko nago yes nibyo ni ukuri kose. Nuvuga ngo abakiriya benshi ngiye nagize mu buzima barabakobwa kabisa. Ariko kubanga ariko ikintu kiba gihari ahubwo uburyo mukoranamo ko urumva ko abenshi mu photographer bagiye mu ibyo ngibyo nabo naba nkutereta cyangwa ari indi relation dufitanye ngo mamagare nze kugufotora nkwishyuze kandi njewe apa ibindi bintu ngiye nkunda amafaranga yabana nkunda amafaranga cyane kurenza ibindi bintu byose. So rero ntago numva ko ibyo bintu nabasha kwifatanya. Uramaze guhemukirwa? Nibwo buzima nibera mu gihe ya wamahemukiwe cyane kandi barabimenyereye. Oya ntago umuntu ujya umenyera guhemukirwa ko bihora ari bishyashya kandi noneho nyine uhemukirwa ku kintu wiriteze ko kibaho ari cyiza kikaza ari kibi. Wowe nturahemuka? Ndabikora cyane. Nibwo buzima mukaza ari no ku ruhande no sanzwe ndahemuka. Ndahemuka. Umunsi wahemutse ukumva ego kwera ndakoza akantu. Umunsi nahemutse? Urabyishimira uraba proud yabyo ko wahemutse. Hari ryari wakoze? Umunsi umutipe twariganaga arangije aramamagara arambwira ngo umva ugomba kuza hano ukamfasha ni ibintu yagomba kujya kumufatira nyine. So akaba yarampinze nyine ko ntago nzi guteka tu. Wande nyine yari afite abashyitsi nyine yakomeza ngenda mbangamira. So nanjye ngendayo kumureba nyine tu ndi guze kuza kumufasha guteka none aransiga agenda ku muhanda. Agarutse itasanga nyine natetse tu ibintu natetse byarashibishije cyane ukuri nyine yabyakiriye. Yararyohewe. Bya bitandukanye ko uteka nabi cyane. Natetse mu buryo bubi bushimye nyine natetse ibintu bibi bishimisha nyine uburyo nabitetsemo ngiye nabi mbishaka ntabwo nabi bitetse numva ari byiza. Sasa aje ahita arakara cyane none ndavuga wow nawe warakara ko nanjye hari umunsi yageze kundakaza tu. So gusa ibyo bintu bikoze gutya nyine numva ari ibiri bimeze fresh. Ako ngiye ntabwo nabigambiriye byarabaye ko ntabwo umuceri narawutetse none umuceri igice kimwe kirashya ikindi si cyashya hasi yagumamo amazi. Sasa ngiye ndabyarura afite umuceri baraza ari haba anniversaire y'umuceri arimenya baraza bararo bagiye kurya sasa. Muri wowe umva umeze gutunga? Jewe mwako kanya nyine barabimbwiye numva ko nyine numva ndababaye. Ako naciyemo akanya interneteza nanjye hari ibintu yigeze kunkorera n'abandi waho okay byibuze ubwo nawe wabonye ko nta kirashoboka.
urihora mu buzima busanzwe kwihora kwihora Jean kwihorera nk'umuntu agukoreye ikintu kibi nawe ugategura kumukorera cyane nibwo buzima birashimisha iyo umuntu yihoreye ariko barabizi birashimisha kwihorera ngewe nihoreye nyine mpita numva wow mba numva nyine ari fresh kuko nimba twavuganye wenda kintu ukamemukira ukandekona nanjye biba byiza yo nyine yo nkwishyuye yashitse hano ku bwa Bruce Melodie sinogenda namubajije akajambo kamwe kuri Bruce Melodie mubanye gute n'abakorege Jean mu buzima busanzwe ku muntu atamuzi hari abantu bamubona hajya akavuga ati mustar nuku wewe muyaga mwamana wo muvuga gute muri make Bruce Melodie kumuvuga nawe numva ko ntiwabona uko umuvuga kuko ni umuntu utandukanye cyane ari uburyo agaragaramo n'uburyo akoramo ibintu bye n'uburyo akorana n'abantu n'uburyo akorana n'abantu ntiyumo biratandukanye cyane kuko ni umuntu nagaza n'ikintu cyo kuva ni boss ni umukuru ni agerageza kugira ngo abantu bose ko bakorana ari ababouncer ari abaririmbyi ari abagira gute bose usanga nyine ni abavandimwe kabisa ni abantu nyine nagagira abantu ngo vuge ngo aba bantu ngo ni bano ngo buri muntu wese amufata iyo mukorana mwahuje nyine afata nk'umuvara kandi umuntu wundi ku ruhande ngira ngo mwarabibonye ni umuntu nyine abasha kwakira nuko ngo ari mu bibazo yabivuyemo nyine abasha kwiyakira vuba mu ndirimbo ziwe zose uzi nihe ndirimbo igishaka ku mutima ukunda canke wakunze cyane indirimbo zose ni ikibazo ndazikunda kandi ko nzikunda ni nako nziza ariko iyo bita Caterpillar Caterpillar ndayikunda kabisa ndihemo gato Caterpillar Ntabwo nshaka ndivugisha ngo ndayizi ndayizi kuririmba pe kuko nunekeza ko ni nayo ndirimbo numva namenye ntabwo ariyo namenye mbere kuko nzi n'izindi namenye izindi mbere ariko kubera ikiyoye Caterpillar irimo ibintu nyine Mbwira agace gatoyi akantu ukunda mu gatoyi mu yondereye niko ngo ari umukuzi wanjye afite ka dance runaka twari turi kubyina nino tujya dukunda kubyina iyo ndimo noneho komeza tuyirepeta kenshi so nisanze igihe kinini cyose naba ndi kugenda itingarukamo njya kuri YouTube mbere yuko ngira ikindi kintu mpita mbanza kwisa nk'iyo ngiye wena nko muri sport niyo nirukanka ndi kumva kuko iranyispira tubwira ikintu wabonye mu Burundi mu Barundi ishusho wahaye Burundi umaze kubwiramo umaze kubatahura niki abarundi ni abantu beza utitaye ndabibwira umuntu wese ushobora kuba ari kumva bino bintu atitaye ku bintu yumva cyangwa se yabwiye ku Burundi abarundi mu kirundi navuga ngo ni intama z'Imana mu kinyarwanda ngo ni intama z'Imana ni abana beza kabisa nyine ni abantu bagira urukundo kandi iyo bagukunze barabikwereka nago bameze nk'abandi nyine ari abantu usanga yishimye akabigumana akabicikana ariko nyine ariko umurundi iyo yishimye man abazi barabibonye kuri show hari ukuntu abanyarwanda mufite strength zo gutukana murafise ibitutsi bihora ku munwa kuri mwebwe abanyarwanda twebwe twavuganye zumva ntukana kabisa aratukana sana urambwira ikintu kazamva ngo wakintuwe wagira kuvuga ngo ikintu ni nkuko kwa kundi bambwiye ngo kiramanuke ngo kiramanuka yicaye kuri intebe ko bifite amapine ndambwira ati tugitorera hariye rigakuriya nyine ni ibintu wumva nyine bitewe na situation ariko muratukana sana ariko ntibabivuye ku mutima niko mumeze mu kiyago muhora mumva iyo tuvuga mwumva ko turi gutukana kuko ntabwo muri kubisobanukira neza yarimwe bitutsi bro iyo utabyumva nyine utumva ari bitutsi ko nanjye cyagiye mu kanya kandi mubivuga n'inzigo nta mutima mubi muba ko murabivugana ariko umuntu yarambwiye ngo arancapa ngo none ngo ndagucape tekiza ari umuntu wundi atashatse guhita bisobanukirwa yakumva ko ndabwiye ko gucapa
ni umutipe nyine ashushanya tu ni umutipe ashushanya arashushanya tu ntabwo numva ko ari ugucapa gushushanya numva agiye kumva inkuru turushye urumva ko utabisobanukiwe yakujyagira ngo ni umugome arashaka kugukubita nawe rero nuko guko bimeze ushaka kumva gutyo ukumva wenda tonto ukumva ibintu ntabwo akibikubwira wumvise gute ngiye ise ngira umujinya tu bitewe na situation no nari ndimo numvaga ntishimye numvaga ndamubwira nahise mubwira ni bro ntunyinireho kwa ko nanjye nahita nkukora ibindi bintu bitari byiza nahise mubwira nakugura ibindi bintu bitari byiza kandi urabona ko ntari ngiye ndi kumwe n'abantu wibeshye unankoreho kandi abwiye ko aza gushushanya none ngiye nyuma nibwo namenye ko yari byo yari ari kumbwira so nagenda mwegera ndamubwira gusa nawe yari yabimenye ko nabyumvise ukundi voilà mukurangiza canke mu gusozera niki kinobwira abarundi n'abanyarwanda udacyara abarundi n'abanyarwanda ewana mutima kabisa ndabakunda cyane kandi nihe nzoga wakunze mu Burundi fana nakunze mu Burundi aranywa ntabwo yiwe mu kazi uruvuga ngo iki gihe ari cyo ntabwo wanywa fana nakunze fana citro ari nakandi ka juice bita bakita gute bakita poka n'iki apple ara ka juice kandi bita poko ni poke kamwe nandi boke n'akaji ka juice nabonye nyine gafite kinye kagaragara neza neza gute appearance yako nyine kagaragara neza kararyoha yambwiye ngo handitse ko ikintu handitse nawe kararyoha handitse ko iki nako ndanywa warakanyoye ako nshaka ariko ndaze kuza kukanywa niba kamenye gute narakabonye kuri hotel ahantu tuba turi tu gasa neza mu icupa muri bakita gute icupa bayita boke okay gasa neza nzana kukugurira to nzaka kugurira uranye inzoga oya ntago nzinywa ijya n'inzoga ntago nzazinywa ubwo ntago nzayinywa ubwo nyine ntago nzayinywa mu izina rya Yesu maze kunywa nka dutanu uri kuradishije akiza yambwiye ngo hari inzoga ngo nabonye ngo mucuti wanje ngo yanyoye ngo yanditse ko hayanditse kujya kuno abanditse ko ama ingredient hariko gaze hariko ngikoze mwibi hari ibintu yambwiye Narinzi nanjye ntabwo nari mbizi ariko nabisomye ndavuga okay byagenze utene bisomye saa 10 z'ijoro tekereza nawe cyo kubera narebye neza tubwira nyene handitse ko ngo iki kuri boke ni hagana hasi ngo handitse ngo ni amabyi akanye nyine ni gusinibuka kuno babisinibuka ntabwo cyangwa amazi akanye sinibuka neza bikeka bayizanye ngo ngira nkasoma gusa ibyo nasomye ngo amabyi akanye kuri boke uca wifuza kuyinya ni boke yaba aryoshye se abakunzi ba boke baratubwira muri commentaire kungene kameze nivyo bakuzane boke ikanye boke ikanye boke ngo zibiri tubwire ikirundi amajambo mu kirundi wamenye ahubwo nimvuga ikiga nategura discours yose mu kirundi ikirundi warakizi ndakivuga neza gira amajambo 5 uzi mu kirundi amajambo 5 ndakubwire amajambo kufyonda guheza gidwa ndavudazi n'umugani nzi n'umugani utazi umuti acyawunyako acumwibutsa mu kirundi bati utazi umuti awunyako urumva ko nago ikijambo kigamije okay byo gushanya gucapa gufyonda kuduga ni byinshi kavuga natso waruvuze ngo nagari kiza byo nagari kiza ko ari bya bindi bahita bavuga ngo oya ni bisanzwe si ibintu bibaho ni igishego ni ijambo ritari ryiza nyene mu Kinyarwanda tubyita ibishego mu gutwi basi kuswera
icyo ni kinyarwanda nabyumvise mu kirundi nuzarimo arabivuga ariko mwama mu bintu bitasobanutse ni cya kibazo cy'abantu tugendana n'inshuti zacu ba Bella baradufashije kumenya ikirundi kiza ugaje utangura kumenya usanga ari byo bababaje naramenye mutama naramenye ibifukunyu naramenye kuduga kubarabara ku bisusu ngo ibisusu iriya ndirimbo ibisusu man nibagiwe man ibisusu ni nziza urayizi turirimbireho gato ibisusu ndanayifite muri telefone ahubwo ibisusu nyamana ndatinza amatora utabifite nawe nacyo wasumumira ibisusu kondera besos ikunda kubera kizunguze nzi ibisusu n'ibyo wakumuha muganga ariho azobishonashona aho ko bishonashona man nyine ari ukuntu wumva ikirundi kivugitse to wumva kubishona ndabizi ni ukubidoda kubidoda cyangwa kubipfuka reka ndavuga ngo merci beaucoup kandi karibu kubona waduhaye akanya kugira ngo tuyage ndabigushimiye cyane natwe turabashimiye cyane kuba mwatwakiriye nabyo ni iby'agaciro kabisa reka tubabwire ngo utarasonda subscribe kuri Millennium TV urahawe ikaze kugira ngo nimba washimye umutipe canke nimba washimye interview twakoranye ntugende utabikoze man hari igihe usanga views ari nka 350 ugasanga ewara subscribe rero sasa nizongerekana ntizivaho ziri mureke inzigo amamega nahera niya yandi nyene gafite wonde hamurengana nagakengeri kari ngaho hepfo haba mureke inzigo sivyo inzigo urayizi inzigo ifitina ishari hama mu bisangize bagenzi banyu kugira ngo babibone hama aho bitagenze neza mutubwiye kugira ngo dukosore karibu kandi mu Burundi ndabwira ngo abanyarwanda turakunda cyane cyo kimwe n'abarundi turakunda cyane gose merci beaucoup ciao ciao